ザボリン社。ハレルヤ。ハレルヤ。ワオ、シミマナチャネクベリュンガニャ。Buri gihe mbibona nk'amahirwe guhagarara umuntu agiye kuvuga ijambo ry'Imana. Haleluya. Wambwira ukwegereye ngo ni byiza kuba mu kubaho kw'Imana. Yes, nk'urubyiruko na akarusho. Aha, sifite umwanya muto nta nubwo ari munini ariko iminota 30 ni myinshi, sibyo? Kandi icyo tugiye kuba tuvugaho banza amashusho haratabyerekana neza ariko genda hari kugira ngo mbibasobanurire hari ntarajya mu ijambo nitwa Julienne Kabirigi Kabanda ko tutaziranye ndumva atari ubwa mbere hano muri Assemblée de Dieu ku bantu bahateranira hari igomeruka kugira icyumweru cyose na mbere aho nari naje sose ubwa mbere ndumushumba wa eglise yitwa Jubilee Revival Assembly numutware wanjye Kabanda dufite abana bane bambi ego abana numugisha sibyo dufite abana bane imfura ifite 15 umuto afite imyaka 2 urumva ko dufite impamvu yo gushima Imana ndumva tumenyanye ko tutaziranye Imana ibo mugisha mwinshi. Shimiye ni Imana cyane kubwa ministry Nehemiah. Nduva maze imyaka myinshi nyezi kubera umukozi w'Imana Gatete twarakoranye mu masezerano community banking imyaka myinshi ishize. So urumva nagomba kuba nyezi. Hari nubundi yantumiye n'ibyankundira nkoze konza ariko uyu munsi byakunze. Shimiye Imana none kubwa bakozi b'Imana ntari bugende mvuga amazina hano imbere. Mukanya ndatekereza kuba ari buze kuba bari kuri pano Imana iba umugisha mwinshi reka tubumbure ibyanditswe Danieli ibice 5 umurongo wa 11 ngiye gukomoza gato ku musore cyangwa urubyiruko donezeze Imana Hallelujah. Ndabizi ko turi no muri kuri pano araho turi bukomeze kuza kuzengurukira cyane. 5:11 Danieli 5:11 haravuga ngo ko mu gihugu cyawe harimo umugabo urimo umwuka w'Imana zera uyu ninde bavugagaho ndetse ku ngoma ya so yabonekwagamo n'umucyo no kwitegerere no kwitegereza n'ubwenge buhwanye n'ubwenge bw'Imana ubwenge buhanye niki nubwenge bw'Imana my god aha kandi so umwami Nebukadinezari yamugize umutware w'abakonikoni n'abapfumu n'abakarudaya n'abacunyi kandi muri uwo mugabo Danieli 12 muri uwo mugabo Danieli umwami yahimbye Belteshazari habonetsemo umwuka mwiza ngo amen habonetsemo muri we umwuka mwiza no kwitegereza yashoboraga gusobanura inzozi no guhishura ibihishwe no guhangura ibyananiranye nuko Niba hamagare Danieli aze asobanura impamvu yabyo uvuga ngo amen. Ahandi nashaka gusoma ariko ndashaka gucunguza uburyo ni muri mwahandika ko mwarandika mu Befeso 5 umurongo ugera ku murongo wa 10
no kumanuka havuga ngo mushakashake uko mwamenya iby'umwami agira gute iby'umwami ashima ngiye kuvuga muri iminota gato mbere ya pano ku musore unezeza umutima w'Imana cyangwa urubyiruko cyangwa umuntu ukiri muto unezeza umutima w'Imana ushimisha umutima w'Imana haleluya ese ikibazo kwanza cyambere muri iminsi yacu birashoboka birashoboka sibyo niba bishoboka natwe turabishobora rero ntekereza ko Imana ijambo ry'Imana ridashobora kutubwira ikintu kidashoboka ose bibiliya ivuga ko dushobora gukora nuko Imana izi ko twagishobora reka mere hano gato nakijijwe mfite imyaka 17 kandi ku myaka 17 nkunda kubivuga cyane kuko nziko ubu noneho turi mu rubyiruko ku myaka 17 gusa ubundi ku myaka 17 umwana bakiri muto sibyo hari ibintu byinshi abataramenya hari ibintu byinshi abataramenya ariko iminsi bo abari abanajwa cyane so igihe cyanje rero nuko atari kera ntabwo ndi mukuru cyane ndacyafite imyaka 3 iraho ngaho ku gihe cyanje rero nkizwa ku myaka 17 njya mvuga ngo Satani yari yaramaze kunshyira kuri target avuga ngo aka kantu ntikari burenze 17 n'igice kagomba kuba kavuye ku isi aha arabo twari kumwe no muri seminari y'icyumwe ndumva narabiciyemo ku myaka 17 nari nzi ibintu ayi nari najyuha I knew things kubera iki nabaye expose cyane mu isi hagati hari si nkawe wavutse ukijijwe cyangwa wavukiye mu muryango ukijijwe cyangwa wagiriwe amahirwe uri umwana w'umushumba wakuze muri Sunday school jyewe nta Sunday school nta na kimwe ku myaka 13 ndabyibuka ko ari bwo bwa mbere nari nkoze concert 13 ans concert no kuvuga aho twabaga ibujumbura concert no kuvuga kujya imbere ufite team ubwo ndimo ndagira vuba vuba kubera iminota ufite team uyoboye abakobwa twitaga ladies fire abakobwa b'imiriro ariko twari imiriro utagira ngo twari dukonje 13 ans umwana aba ari muto uyu munsi imfura yanjye ifite 15 ndamureba nkavugana ariko shitani ububahuga mbona ari agapusu katazi ibintu ariko karabizi now 14 nkomeje twari tuje mu Rwanda nyuma ya genocide noneho mita ninjira neza muri music hagati mu muziki neza aho niho dupfiye tukira konseri hano mu kanya gato nari maze kwigira umustari sibyo mu kanya gato kuko ku myaka 14 nibwo nari maze guhindura amazina urumva Julienne no vraiment Juliana ababyeyi banyise bakuze nagomba kubihindura mita nita Julie yes karabinjiye aha nita Julie Dani umuntu yaje mu rugo abaririza abaza mama asanga mama yicaye hanze ati aha yaba ariko wa Julie Dani mama ticho ntacyo nabyaye ati nabyaye abantu 8 icyo ntikiba igiki ngo kidani arekarekereke mukuru wanjye baramwumviza ati mama aba hano ati icyo ni igiki zani cyo cyadani turebe ntungutsa tayino agomba kuba ari wowe rwose hashize igihe hazundi aha niko ababubundi ati baki nari mfite amazina nkangahe na ubwo ndimo ndiruka bigeze ku myaka 16 nari maze kuba umukire 16 ans nari mfite ikashi inoti baba we kuko konseri twakoraga nyinshi n'ibitaramo dutangiye kujya dubakinga mu ma clubs naryatsinda nyoboye tugaca amafaranga nkaca nk'umuyobozi w'amafaranga menshi of course nk'umuyobozi nabahaga ubusa andi akajya hehe guha umwana w'umukobwa amafaranga kuri iyo myaka akigira umusitari ku ngufu
ubwo hari ibyo ndimo ndasimbuka na uri mukuru sibyo eh no kuvuga ngo ari mwisi hagati cyane noneho pu ntagarurira afite ariko Yesu arubahuka ahura iyo ubuhamya murabuza abo abasengera hano ku myaka 17 ndibuka nari mvuye mu kabyiniro saa 9 z'ijoro n'iminota ingahe nabwo twagiye ku backinga umuririmbyi witwa Brenda Fassie muramuzi yarapfuye umu South African naririmbye kizuru banku bitakashi ariko Imana ishimye ko na Kristo yari yantanze mu rugo iryo joro muri cyo gicuku bucya nibwo nahuye na Kristo kuvugo rero ngo ndimo ndagenda mita joining a church yari muri quartier iwacu niho nari nahise mbona urusengero hafi njya muri church mba ninjiye mu baririmbye abo bushize nabahaye ubuhamya ukuntu ninjiye nambaye utwo dukabutura n'agasengeri nifashe mu ifuka gutya umuyobozi wa gahunda aravuga ngo tugiye kwakira abaririmbyi kandi nzi ko ndi iki ndi umuririmbyi ati reka tubakire kandi aho mvuye twaratojwe iyo baguhamagaye atararangiza gusoza ijambo rya nyuma wageze kuri stage nari naratojwe neza ati tugiye kwakira abaririmbyi kandi nzi ko mvuye hanze ndi iki atara bakirimo muri yahindi baseya seya na uniforme ndende nari nageze imbere kandi niho nahagaze n'ikabutura nigira gutya gusa ingofero yo nashyize ku ruhande nyisiga mu ntebe mitandaza batinze ndeba ibyuma bafite ni dore fake nta byuma by'umuziki bari bafite ka kagoma katagadaga batagadaga ninde wagateraga ni umugabo wanjye haleluya mbona agiye ku kagoma nari ntaramumenya of course umuntu aramumenye cyane ajya ku kagoma mbona abaririmbyi batangiye kuza ariko mbona bambaye uniforme rouge noir nirebye mbona nambaye agakabutura ariko bavuze abaririmbyi so I don't care umuyobozi ahita arambwira turirimbira ihejwi nti yose ati ngwino inyuma njye inyuma nuko ninjiye mu baririmbyi 18 ans ntangira ubwo rero nkorera imana ni kuki nciyaho ndashaka kubereka ko kugeza nshatse n'imyaka ya mbere y'urushako kuko umaze 16 ans mu rushako kuva nshatse niyo myaka namaze muri church nkijijwe ndurubyiruko naciye mu tuntu n'utundi ku buryo at least nubwo ntazi byinshi hari dukenze uko ni ukuri mu gihe gishize narimo ndareba aka DVD ka concert twigeze gukora kera muri 2002 cyangwa 99 yari itsinda ndivuze izina bamwe barimenya byari ririmo abaririmbyi bavuye ahantu hatandukanye hirya no hino twari ama church menshi dukora itsinda rimwe tukajya duhura tukaririmba ariko twaririmbaga neza dukora iyo concert baradutumiye abantu twaririmbanaga icyo gihe twari abantu 44 abo imibare nishobora kwibuka ko nari mu bayobozi dukora iyo concert icamo pe abantu barakizwa turirimba nka rusufuri harimo abasore aya bakubitaga rap ukumva intori ihera ribyina ejo bundi nta n'imyaka ingahe ishize ndimo nasuye umuntu anyereka ku ka uribuka bya manyeto bya kera so we yaragiye bashyira kuri CD arambwira ati uzi ibintu ufite anshyiriramo nariza amarira babantu bose twaririmbanaga turi urubyiruko nta n'imyaka myinshi ishize dukubita umuziki hari umukobwa wari ku ruhande ibyo birangiye yaririmbaga neza mvuze ngo yaririmbaga afite ijwi afite uburanga byose byaramuhuriyeho tumukunda muri iyo DVD twaririmbaga indirimbo yitwa soon and very soon murayize we are going to see the king soon and very soon we are going to see the king rise soon and very soon araza akubitamo rap ati soon and very soon the king is coming back ariko message yari irimo yaravugaga ngo vuba bidatinze ngo mesiya agiye kugera gute kuza umva iki nasoza avuga aravuga ngo ko agiye kuza mwene data kuzapfa ukarimbuka wavuye yukaza ararapa tuti ye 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 soon and very soon
hakijijwe urubyiruko. That night ndeje yo David niye babawe taba bana bagiye doreka yo dore yo emotions iramfata ntangira kubashakisha Facebook yarabyoroheje njya hose Instagram ndabashakisha nzakubabona la fille là wavugaga ngo vuba bidatinze yari no mu banyamasengesho ba groupe yari yungije umuyobozi w'abanyamasengesho muguyeho nsanga ari muri Hollande turavugana mvaho ibya chat mbivonda hamagara ndamubaza nti busengera muri we rusengero araturikaraze gati ah tari ko Julienne nti niki ati warahindagiye ni kuko urumva n'umunyamahanga nakizi kuvuga wararindagiye nti narahindagiye ati warahindagiye ni kubera iki ati narayo atubye ati meruka cyagiye niki cyabaye so nkomeza gukurikirana kuko yari yankozeho cyane ndakurikirana mfite brother wanjye ubayo arankurikiranira ati urabizi numwe mu nda ya za mbere zizwe ufite twaturahuri bahagararamo muratubona hari turahuri bahagararamo uri tuni wamba yuko wavutse ati wageza aho nukumuga ngo afite ni seta ese niyo mpamvu yambwiye ngo narari wa muhungu waririmbaga muri teno nsanga n'umu homosexuel muri Washington DC ufite tatu no bari abana bari barimo uziye nyama ngo gumamo twababonaga nka example y'abantu barimo kuko ndibuka uyu musore n'uyu mukobwa twajyaga tubaserereza ngo bazashakana tuti abana ukuntu muri abanyamuka muzashakana bati umwami nabishaka niko badusubizaga umwami nabishaka bakabirekeraho tubona abanyamuka exemple eh vraiment ariko ntangira kwibaza niki kiba ku muntu waruhagaze neza agasoza ari ndaya iri mu karahuri niki kiba mu musore ushobora kuririmba tenor nziza akaba ari hota akaba mu banyamasengesha akaba hantu hose ejo akisanga isi yamumize niki kiba cyabaye mbarize ukwegereye ngo niki kiba cyabaye mubaze iyo tuvuga kunezeza imana nimvuga kunezeza imana haleluya ndavuga kubaka ikintu kizahoraho simvuga gushuha uyu munsi and tomorrow you are no more simvuga kudushuhisha uyu munsi uti kimwe ejo tukagushaka wari gise nkubitira ukwegere ngo ubake ibizakomeza oh haleluya ndavuga kunezeza imana no kubaka ikintu gihoraho bwana sifiwe reka mbaho urugero mbereke kumenya imana ntushobora kunezeza utazi siko bimeze utaramenya biragoye kumunezeza aba fiance baraha ubugira ngo ujye umunezeza fiance wawe toka uratubeshye ntabwo muziranye ukanzugurunju numara kwambuka mukabana hari reality kuko umuntu muri kumwe mu gitondo saa sita nijoro kumva niba ugona araza kubyumva naho ubundi uzambaye costume umubwira ngo you look like an angel nawe ati ariko hari birenze n'angel noneho ati toka akumva nawe amadefo mademoiselle akayabona so aho iyo mwubaka urugo mutangiye kumenyana umwe ashaka gukora iki ijambo ry'Imana rivuga kugira ngo yubake urugo rwa Gikristo uko mugenda mumenyana mwihanganira namufashanya niko mukura hamwe vuga ngo amen aho rero ushobora no gukora icyitwa ubushake bwa mugenzi wawe uko nukuri ushobora gukora icyo ashaka kishima kuko urugo rw'uyu sigo rw'uriya hari abajeni mahaye duturanye ariko amategeko yabo arakabaho umugabo afite itegeko rivuga ngo saa moya z'ijoro n'imbeba itaha iwanjye igomba kuba iri mu gipangu
wabaye umukobwa kaguru ya mpora muri counseling ni kaguru ejo bundi samoya zibura 15 uzamusanze muri ambuteyaje aramamagara ati gende wange umubwira ngo ndi muri ambuteyaje ndamubwira ni he's your friend just call him muhamagare ni inshuti yawe muhamagare mubwira ati mami rurashya ati jayo reka basi ni ifoto rumwoherereze atuze nsoke ngufate selfie muri ambuteyaje kubera ubwoba aravuga ati mami ngiye kuyiva mu nyiparike mfate moto ati basi tuze kugarukana tugire gute tuyifate ndamubwira ni no that is too much ati no ruraza gushya azongera kurya nyuma y'iminsi itatu ni ariyo atariyo mukozi yambwiye ngo kandi yabanje kujya kuri TV none yayizimije ngo kwasigaye iminota cumi ati cumi irashize mami aragenda araparika mademoiselle yurira moto jugujugujug aravuga ati guruka guruka mutara ati habaye iki ati goroka uzarwubaka nawe ndasohoka ndi hanze mbona barahageze ju ntiyananshuje ati mami zirenzeho amasegonda yiruka ndavuga ni nayo ni trauma ahita arinjira ati hani zirenzeho amasegonda ngahe ati n'umuzu wari urihe ati nari muri ambuteyaje imodoka irihe nyisize mpita mbinjira ntariko uru ni urugo cyangwa mubeshejeho na ndamubwira ntubona ko ukoze amakosa akoze uko ashoboye akugire gute akunezeza ariko imodoka yitaye atokisohoka rero sheri hamagara izindi moto dusubireho gufata imodoka moto ziraza barurira ngo pami tujye kuzana imodoka ni ngira ngo umugabo arabivaho ngo ntabyumvaho nawe nabanza aveho kubyo yambujije abo ni abajeni wa ati mbarize ukwegere ngo ufite ubukwe ryari wana halo iminota yanjye irashize umva reka dukomeze kunezeza ubwo ndavuga umuntu kunezeza umuntu hari icyo bigusaba kureka hari ibyawe ureka hari ibyo ushyira hasi hari ibyo yemeza kureka kugira ngo unezeze umuntu ntiturimo turavuga umuntu turavuga kunezeza imana rubyiruko niba utari tayari kugira ibintu reka uri kure no kunezeza umutima w'imana nta nubwo uri hafi uri kure urakomeza ube muri church urakomeza usimbuke urakomeza uwe muri Nehemiya urakomeza ukora imirimo aho usengera hariho hose ariko uri kure y'ubushake bw'imana kuko uwo ushaka tuvuga kunezeza afite do's and don'ts afite ibyo atubwira gukora no kureka ntabwo tukiri abacu ngo twigenge iyo wemeye gukizwa wemeye kugira ibyo ureka wemeye guhindura ibintu bimwe na bimwe niba hari ibintu byangoye nibyo ndabyibuka neza ariko nakijijwe mbishaka vuga ngo amen kandi igihe byarakarusho maze kubona ibibaye umunsi nekira kirisito byanyeretse ko hari umugambi w'imana ku buzima bwanjye ibyo birankomeza abo twari kumwe narababwiye ubuhamya ba bakobwa barapfuye the same day bari muri bus bajya muri concert they died njyewe nturumbuka iryo joro njya muri church ntashye nsanga mu rugo bati ashobora kuba nawe yagiye nti no ntabwo nagiye mvuye mu rusengero kumva abandi tujya kubashyira mu mwobo uwatumye ntajya mu mwobo hari umugambi yari afite icyo kima buri munsi impamvu yo kurwana kugira ngo nezeze uwampamagaye n'uwandi nzu umwobo icyo gihe vuga ngo amen na iyo mvuga kunezeza imana iyo mvuga kumenya imana kuko ntabwo wanezeza utazi icyo ndimo ndavuga iyo mvuga kunezeza imana ugomba kuba uzi ino jambo kuko umutima w'imana ugaragarira hano ibyo ishaka bigaragarira hano ibyo yifuza bigaragarira hano ibyo ifite muri yo aha ntacyo yaturinze mu ijambo ryayo kandi iyi myaka y'urubyiruko turimo nanjye nishyizemo niyo myaka igoye itakitwemerera ko tujyamo hano
Am I right? A big yes. Nibitwemerera dufite destruction iburyo ibumoso hejuru hepfo hose tugoswe n'ibiturangaza everywhere. Satani na nyina wabo baragapfa na anko n'abuzukuru be n'abagome ntabwo agufata ku ngufu agushyira imbere ibintu bikudistracting. Ofe akinisha mind yawe, akinisha time yawe. Igihe cyacu nicyo akinisha akatwigarurira. Uyu munsi nibwo ndeba akakantu aka this kind of thing. Si technology. Siyo. Siyo wize. Urumwaiti. Si iterambere. Ariko aho ritugejeje riduteza inyuma mu mwuka. Ubwako ntabwo ari kabi ariko management yako n'abantu bakuru karabananiye ndavuga bazehe zehire no hari abazehe hakaba n'umuzehe hari umuntu umaze imyaka 36 muri marriage ugomba kumenya bucura bwafite ingahe urumva ko bari bakuru babyaye abana bake ariko byarantangaje ko baje muri counseling y'umugabo w'umushuti wanjye barimo barapfa mukecuru yahambiriye je hari ibintu ndeba nkabona ni diamond se mukecuru ahambira jya aka nuko nta mwanya nari kuba narumiwe ubuse niba kagera kuri muzehe twebwe karadusigaye satana zana just destruction ubutekereza dufite ibintu bigera kuri 12 utangirana mu gitondo k'ibyuka utaravuga ngo Yesu utaramushimye hatangira Facebook haleluya Instagram twagiye eh uskwara abera gusa hano hakurikiraho WhatsApp 3 twagiye WeChat 4 Twitter 5 Snapchat ni snap kabisa twagiye vuga tugeza kuri 6 YouTube mbwira ukwegereye ngo tube mubaze ngo tube yigeze he umva YouTube dushira muri tube I tell you hari ikigo jo mbi cyamamagaye mu babyeyi turi mu nama y'ababyeyi habana biga no abashuti banje bari bantumiye noneho turi mu nama umwana umwe aravuga ngo kuko barimo baravuga ati YouTube birimo irarangaza abana mukureho umwana araseka atariki yo muvuga muyikureho hano tuyifite kuri phone ni muyireke twijere uwo ni umwana wa senior 1 mu nama ababyeyi twicaye ba mama ba papa mutureke twijere mutujere mutwereke ibyo kwijera natwe twijere naho murayikuraho mu kigo ariko tuyifite hehe mu rugo ni muyikuraho turazihisha phone ku ishuri ziri hose so ibyo kureba ni just turarebana inamira komeza ariko umwana yaravuze ukuri na umwanza azana distraction azana ikintu kigutwara umwanya azana ikintu kikurangaza nta kindi agambiriye kuko umababwire nshuti nushobora kunezeza uwo mudatindana nushobora kunezeza uwo mutaziranye nushobora kunezeza niyo umva uzare ukuntu fiancée yanyu itangira uvuga yego nzabaza mbisengere mutaziranye yazo ukarya inzara nzayisengera nyuma yo kurya inzara ukavuga yego ntabwo biri automatic uti I love you so much hey look at your eyes no unabikoze atavuga ati mbega inshinzire bigenda gahoro murahura ati witwa nde ni Jack nyine ababyeyi babahe kaburuguta wigiye he cyenkwanzi agenda kubaza gahoro nyuma y'amezi runaka muba mwamenyeranye ndabeshya uzi cyabaye mwamenyeranye murarukuza bigeraho noneho umubwira ngo tugende nkwereke abaki ababyeyi
aho rero niho ababyeyi tuzira tuti ndamwanze ugize ute utugize ute umwanze nkande uzi impamvu mwubatse amabiricaramo arimo ofe tuje gusoza umuhango wo kubwira mama na papa ngo mukubitemo kubitemo kaje muzo mwicare hariya tubereke ikirori wano yateye nivi na mavi batera rimwe ariko ibintu birahinduka mami ibintu birahinduka I can imagine telling ivi mami ubibonye uzi ko umuntu umugabo uresha ni manuka weza karambarara kandi ubutubajije ba papa bacu hano imbere mara yateye wabi ntabyo bari bazi ibintu birahinduka .com kandi umukobwa batariteye agenda nubwo mwakora mariage arakubika tu kubera iki abashaka gupostinga kuri status nta kindi ashaka mumbariza ukwegereye ngo urashaka gupostinga he wantu ntabwo ari uko ashaka kurambarara arashaka ka picture yerekane ko nawe bakoze ikirambararasiyo sorry uwo ni umwuka mwinshi uteye ivugaramye halo no ibyo birasanzwe yesu ashimwe now ndimo ndavuga kuri distraction mukurikire ntushobora kunezeza umuntu mutaziranye urukundo murarwubaka uko murwubaka ni kumenya mugenzi wawe communication niko kubwira ati sinkundi ibi aho umenya uko umunezeza ariko ntiwanezeza un étranger umuntu batari byo hari umuntu utanezeza n'imana nibyo niba satana kwatse kumenya ubushake bwe mu ijambo akakwaka ubusabane n'imana mu gusenga uranezeza nde ntabwo umuzi ya distraction iza kugira ngo agutware ibyo bintu bibiri reka mbahe experience yanjye n'abandi bafite iyabo jyewe igihe cyose nabaye neza mu muri relationship nziza n'imana igihe cyose narindaga umuriro wo gusenga no gushaka imana ugurumana nta shitani wanciye imbere reka se ibyo aba adeperi bita kupungukiwa kupungukiwa ni nukugabanukirwa hamwe gusenga wumva ari gukubita ikibambasi kumva biraboa icyo gihe wisanga ukora n'ibyo utagakoze according to me igihe cyose narinze amaso muri iri jambo igihe cyose narinze iminsi yanjye ndayibuka yo gusenga no kwiyiriza icyo gihe ayayaya satani n'igihe wamureberaga ku rutugu uzi impamvu nuko kuva iki kiremwa cyitwa umuntu kiremwa uvuka twebwe tuvuka tuvukira mu cyaha ndabeshya tuvukira muri kamere y'ikibi tuvuka experience dufite ikomeye kurusha izindi ni ugukora icyaha nk'uko byagendekeye mariya aho humve neza mariya ntabwo yasamye mu buryo busanzwe se mamina mariya yasamye mu buryo buri supernatural turabyemeranya yaratanga yaravuga ngo ni gute nasama nta mugabo twaryamanye marayika aramubwira ngo umwuka w'isumba azakuzaho mu bundi buryo umwuka wera ubwe azakora ku igi ryawe wa mudamu hanyuma aritwikire uzavuka ntabwo azavuka ari umuntu gusa azaba afite ubumana muri we azaba harimo umwuka w'imana avanze haleluya uko niko bigenda iyo ukijijwe se mamina iyo wemereye kirisito guhinduka hari ikiba umwuka w'imana uramwemerera akaza agakubitana n'umwuka wawe akawuhindura
biza bimeze nka Kristo urahinduka kamera igahinduka ibintu byose bigahinduka ariko ibyanditswe bivuga ute mu Galatia ni muyoborwe n'umwuka nibwo mutazakora ibyo kamere irarikira baravuga umubiri uyu ufite ibyo urarikira sorezaho ufite ibyo ushaka iyo bigeze ku rubyiruko iyo si message yo kubabwira murayizi neza umubiri reka mbabwire inshuti ntukizwa nta nitariki uzakirizwaho nta Yesu azarindaza umubiri utarakizwa iyo ukijijwe c'est ton esprit umwuka wawe ni uhinduka ahaho mu bitekerezo hagenda hahinduka uko wemereye ijambo ry'Imana abaroma 12 renew your mind bona sifiwe niyo mpamvu umubiri icyo naberekaga ubushize Paul yandikiye abakorino muri 1 Corinthians 9:27 aravuga ngo discipline your body mukoresha imibiri yanyu iki uburetwa in the version iravuga ngo beat ngo one thing I do I beat my body ngo ikintu kimwe nkora mfata umubiri nkawuzitura kubita nkazirika ngo kugira ngo ubwo maze kubwiriza abandi nanjye ubwanjye now it's all about discipline discipline rubyiruko ntishobora kundakurahiye keretse niba ukoze mu mabuye ariko niba uri umuntu nkanjye ntushobora umubiri utari discipline munsi y'ukuboko kw'Imana utari discipline mu gushaka Imana nakurapia sinzi uko ubigenza ariko biragoye ntabwo wabishobora mama birashoboka uyu mubiri niyo mpamvu hari umugabo w'umukozi w'Imana babandibika ngo ni archbishop okay umunyakenya yari yaje turimo turajya kuri Omega Church bakiri kwa Rubangura tuzamuka ama eskari ambwiriza afite ibyanditswe byinshi Julian, yes, you know the Bible says in hallelujah, in Hebrews, yes, 12 in hallelujah. 2 years the hejuru duhura n'umukobwa. Uremete. Nange nzi kureba. Dore umuntu nange narege ndavuganye. No, Imana ishimye ari nyabanyarwanda. Nawe rerazi kumanuka imanuka gagahora te umugabo yanyikishije icyokere the bible says and hallelujah yeah turazamuka dukwitana nawe amurebye ati because ntabwo nihanganye narasetse ndaseka umushyitsi ayibona ko musetse abona ko namufashe ahita arahagara ati okay pastor Julian ngo that is called ngo icyo cyitwa umubiri ndabaza ni why ngo uyu ni umukobwa cyangwa ni jini ndabwira ni umukobwa ati ni Ethiopian cyangwa Rwandese ngo no ariyongeza aragira ngo she is beautiful umva icyantangaje maze kumuseka kweri nini buye ahita arambwira toke dukomeze ubwo tugiye kugera kuri Omega ati harya navugaga iki none hambajije atyo ndashwanyuka mita ndamubwira ni archbishop nawe se ati nanjye ndi umuntu ni naba nawe nuko ariko yarafashwe amen nuko umubiri umeze umubiri nubwo waba ugeze hagati muri hehe muri Hebrews chapter 1 amaso ahita akwereka uti toka we niyo mpamvu discipline ni ngombwa
umwuka w'Imana iyo umaze kumwemerera akakuyobora nibwo bihinduka ni ukuvuga ngo umubiri uburi chini ya ulinzi avuga ngo amen umubiri uba wicariwe nubwo udakizwa abo mushize nawe iberetsema mise ibyo iyo umubiri ugiye guhaguruka kuko imbaraga z'umwuka zuzuye urangiye utinyamaza ariko nta nari muza uzareka guhaguruka umubiri tugumana nk'imbwa iri kuki kuki ziriko iyo ubonye akantu keza urakubwira ati avance ariko iyo uri strong spiritual urabwira ati no nicyo Paul intumwa avuga ati kumbe nanjye burya bwose kugira ngo nezeze Imana I know how to discipline myself ibyanditswe bivuga muri Proverbs I think 25 kangahe haravuga ngo umva ngo unesha umutima we ngo arushe intwari zinesha imigi the ville mu gifaransa mwarasomye nguzi kunesha kwinesha nguwo arushe intwari zanesheje imigi zamuruvuge ngo haleluya mbwirira ukwegereye ngo kwinesha bibanziriza ibindi utaragira inzozi nyinshi banza wineshe umugabo umwe yavuze ijambo kera n'ubunyara ndimubwira nako n'umugabo wanjye kera muri nonefu yaratwigishije riramfasha aravuga ngo ati utarasenga ngo mana ma Kigali mana ngabiza Afrika mana ngabiza uburayi ati banza ubwire imana ngo ngabiza jyewe kangiyemo banza ariyo mpamvu namwemereye aravuga ngo banza unese wowe nawe ubwawe uri umugi ukeneye kuneshwa nawe ubwawe uri igihugu gikeneye kubanza gushyirwa chini ya ulinzi nawe ubwawe utarinesha uzanesha niyo mpamvu nawe witungura ntabwo nitungura ntabwo urumara kubwira ngo uranze nimwo kubwira ngo nanjye sindimenye woze uranze nawe ntabwo urimenya uhora witungura buri munsi niyo mpamvu hari parti yawe udashaka abantu bamenya ako hari ibintu wiyiziho wibitseho unasaba imana uti imana ibiba bimenye ndagasize muri Kigali hari utuntu tujuru umuntu asigara na faiblesse quelque part wibikaho yaba ari iwawe yaba ari between you and your wife yaba ari iwawe na hari ibintu uryamiye imana irakabyara ntabwo igidushyira kuri bose babireba kuko bamwe ntabwo twafata bibiliya ngo tubwirize ariko irakurindira amabanga yo kabyara now ibyo rero udashaka ko bijya hanze banza ubineshe nubinesha uzanezeza imana bona sifiwe kunezeza imana n'urugendo ni ibintu ukora kandi wabigambiriye ugasenga ufite icyo ugambiriye ugashaka imana ufite icyo ugambiriye ukagira ibyo ureka ufite icyo ugambiriye ukagira ibyo wemera kandi wabigambiriye otherwise ntabwo twanezeza imana rubyiruko tunezeza imana mu izina mbwira ukwegere ngo nezeza imana mu izina rya Yesu mubwire ngo fata uwo mugi mubwire ngo fata uwo mugi witwa wowe God bless you.